Turongeye turabasuje inshuti bavandimwe bakunzi ba NTUCIKWE Business Group Limited. Reka twizere yuko mukomeje kugubwa neza aho muherereye hose nk'uko duhora tubifuriza. Ingiro ni NTUCIKWE, murabizi yuko tuba tubagezaho imitungo itimukanwa, yaba ikodeshwa cyangwa se igurishwa, kandi buri wese mu cyiciro cye, buri wese mu bushobozi bwe. Nk'uko rero mubibonye ku maskrini yanyu mugitangira, mubonye yuko kandi dusigaye tubafasha no kohereza ibintu hanze, ibintu mu mahanga. Rwose mu dusange cyangwa se mutwegere tubafashe kohereza ibintu inshuti zanyu ziri hirya no hino ku isi ariho hose, aho ikintu icyo ari cyo cyose gishobora kukugeraho mu minsi itarenga 4, yaba bari muri Amerika, i Burayi, muri Aziya n'ahandi hose muri Afurika. Tuboherereza ibintu rwose mu gihe gito cyane gishoboka, kandi mugenda mureba aho bigeze umunsi ku wundi, bikabageraho mu gihe kitarenga iminsi 4. Nk'uko rero muri kubireba, turi kubereka inzu. Ni inzu navuga yuko iciriritse ariko kandi nziza. Ni inzu iri mu karere ka Bugesera. Akarere ka Bugesera murabizi ko kagezweho cyane, biturutse ahanini ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Bugesera, nyine kiri kuhubakwa, kigiye kuzura, kiratahwa mu gihe cya vuba. Tukaba rero tuhabafitiye iyi nzu, tukaba turimo tuyigurisha amafaranga make cyane yuko iri ahantu heza hafi ya kaburimbo. Ni hariya mu karere ka Bugesera rwose, i Nyamata cyangwa se ahazwi nko kuri Arete, ikaba iri hafi cyane ya kaburimbo. Iyi nzu rero ikaba ifite ibyumba 3 binini byo kuryamamo, ikagira douche na toilette mu nzu imwe, ndetse ikagira salon na salle à manger. Si ibyo gusa, kubera yuko iyi nzu ifite n'ikikoni cyo hanze, ikagira na douche na toilette byo hanze birumvikana. Ikindi kandi ikaba ifite clôture y'amatafari ahiye yose, ndetse ikaba ari inzu ipavomye mu mbuga yose, ikaba kandi ari inzu iri ku muhanda ibasha kuba yanakwinjiramo imodoka. Iyi nzu rero iragurishwa kandi amafaranga atari menshi, ku buryo nyabuneka wowe ushaka kugira iwawe, wowe ushaka gutura iwawe, iyi nzu ntabwo ikwiriye kugucika, kubera yuko irashaka miliyoni 10 zonyine z'amafaranga y'u Rwanda, kandi ziri negotiable. Nuvuga ni miliyoni 10 z'amafaranga y'u Rwanda ziganirwaho, wowe ukaza ubundi mukumvikana, cyangwa se tukagufasha kumvikana, iyi nzu ntigucike. Iyi nzu rero iri i Bugesera rwose, hariya hafi cyane, urabona hafi cyane ya kaburimbo, ku buryo waza ukayigura miliyoni 10, ariko kandi zikaba ari igiciro ziganirwaho. Iyi nzu rero wayikunze, waduhamagara kuri 07 88 48 37 97, cyangwa se ukaduhamagara kuri 0781 2 3 Si ibyo gusa, ushobora kudusanga aho dukorera ni mu nyubako ya Centenary House, ni muri etage ya 2. Ukizamuka muri esanseri uhita ukata iburyo bwawe, ubundi ukaza tukakwereka imari rwose nyinshi cyane ziri ku isoko, ukabasha kugura cyangwa se tukanakugurishiriza. Ari nako kandi nyine dushobora no kukoherereza ibintu hanze, ukoherereza umuvandimwe wawe akantu kariko kose, cyangwa se akagutuma aho yaba ari hose ku isi, kandi mu gihe gito cyane. Reka rero tukwibutse kudusura ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu, Instagram, Facebook page, Twitter, hose n'undi twitwa NTUCIKWE Market. Kandi rero subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona ibyiza byose tugenda tubagezaho umunsi ku wundi, 5 kuri 5, kuko iwacu muri NTUCIKWE umukiriya ni umwami kabisa. Ni karibu cyane, turabakunda rero, ari nako mugera muri finest view park mukiyakira.